Well, twongeye kubashimira abakurikira G&G Media. Ikiganiro ni Inside the Business, aho tugenda tuganira ku ngingo zitandukanye zigufasha kugira business information services, zatuma utangira business yawe, zatuma ukora business yawe, cyangwa ugiraho ugeza business yawe bitewe n'uburyo wabyumvishemo. Twebwe icyo tuvuga, it is what inside a business. Njyewe rero uyu munsi wa none ntago noneho naje njyenyine, mu biganiro byagiye bitambuka iva twamuherukaga kera cyane, mu kiganiro twagarukaga kuri Yes Program, ariko noneho uyu munsi twaje twese tuvuye muri IVORY, nk'uko ariyo ishyize hanze ikiganiro cya Inside a Business. Cyane cyane Iva, turakwakiriye mu kiganiro usuhuza n'abakurikiye. Urakoze cyane Steven, ndagushimiye cyane kuba wongeye kunywa mu kiganiro. Uko dukora ubushize ni Ivan Parfait Shimo kuva muri IVORY Business Group. Ndishimiye cyane kuba ndi hano. Urishimye cyane kuba uri hano. Mbere yuko wenda tugira topic tuganiraho, ese muri IVORY Business Group uyu munsi wenda ngenda bizi just a minute, ariko abantu bari hanze IVORY Business Group ndagira ngo noneho babwire muri make bajyaga babyumva IVORY Business baranayibonye, ariko noneho just you need to tell them what is and what in a IVORY Business Group. Undi muri make IVORY Business Group ikintu ikora ni business strategy na innovation. Kandi urabizi ko muri business ibintu hafi ya byose bigarukira muri izo domaine uko ari ebyiri. Udafite strategy ntabwo ugira plan, udafite plan ntabwo ugira innovation, udafite innovation ntabwo ugira like competitive advantage muri market. So ugeze mu isoko usanga usa nk'abandi, kandi usa nk'abandi ntabwo ubona abakiriya. Abakiriya bajya kandi basanzwe, undi bajya kuroba, undi ntabwo bajya kuroba mushyashya. Ntabwo ukeneye business strategy, ukagira na innovation ukaba ubikeneye byose. Nicyo ngicyo tuba turi gukora. Ni iki mufite kano kanya muri IVORY Business gishyashya abantu wababwira, just bari bakeneye? Nahoze mbabwira ibya platform ya Yes Program, ese ubundi mbere yuko tugaruka kuri topic, ni iki gishyashya mufitiye aba muri IVORY Business Group? Nk'uko twavuzeho dukora business strategy na innovation. Dukora innovation ntabwo duvuga ngo dukora consulting ku bandi bantu. Innovation dukora twebwe, na business strategy ni ugutekereza mu buryo bwo kuvuga ati ni iki gikenewe kugira ngo ubuzima bube bwiza muri Afurika. Noneho ni gute icyo kintu twinovatinga ku buryo tuzana product solving icyo kibazo cyangwa izana iyo mpinduka nziza muri Afurika. Impamvu twazanye Yes Program cyangwa Entrepreneurship Solution Program yari ivuye muri IVORY Education. Undi ari ni IVORY Market yari hafi kuza iri imbere. IVORY Market, ibyo byo byambere by'ingenzi turi gukora ubu ngubu muri Inside Business. Ndatekereza yuko tuzagaruka cyane kuri IVORY Market umunsi yasohotse. Tuzongera kubashimira namwe gukomeza gukurikira, tubashimira ku nkunga zanyu abakurikira G&G Media, ndetse tubashishikariza ko iki ni ikiganiro cyanyu cyagiye hanze kugira ngo dukomeze kubafasha kandi mubona ubumenyi butandukanye mu buryo bugiye butandukanye. Iva, ubushize ndimo kuganira n'abantu twaganiriye ku bintu byitwa academic consulting. Wenda nari ndimo kugaruka, uyu munsi umuntu ajya kwiga muri academic industries, ubwo ndavuga amashuri muri academic industries, ariko ugasanga nubwo agiyemo just agiyemo as it is, not as abishaka cyangwa abikunze cyangwa azi impamvu ajyayo. Wenda mbere yuko du scrolling out the topic of today, wowe uvuga iki kuri academic consulting, cyane cyane ko itangirwa muri IVORY Business Group? Abantu bayitegemeye iki kiyongera ku cyo nari navuze ubushize? Mbere ko ngira icyo mvuga kuri academic consulting, nayambanze mpeze abantu like an overview ya history education muri rusange. Ubona ukavuga academic institutions and education, tutabanje kuvuga kuri history yayo ugiye yagiza byose. Tuzi ko gusa tugiye muri history
tukuvuga ba igihe Homo sapiens bari kuza Homo erectus bose bari kuza tuvuga ati nta Homo sapiens uko twego turi Homo sapiens abantu turi ubu ngubu yatumwe ubwo bwoko simba ubwo bwo Homo sapiens igihe bwomaze n'avuga kugerwaho ya ntako igihe twishini yari hari nk'uko hari ubu ngubu ngo mashuri ntabwo yari mu cyo gihe ya nimba umuntu yaratuzwe no kwiga muri cyo gihe ntabwo hari amashuri kuko turaje kwiga guhiga ntabwo byari bihari muri cyo gihe gusa uko ibihe byagiye byigera imbere no ibihe byegera imbere ibibazo biba byinshi niko abantu ibibazo biba byinshi abantu bamwe bavaho abandi baza niko abantu bagiye babona ko hakenewe ibintu bibiri ikintu cya mbere hakenewe nk'uburyo bwo guherekanya ubumenyi uva ku bantu bakuru ujya ku bantu bato uva kuri generation ya mbere ujya kuri generation zikurikiyeho ikintu cya kabiri hakenewe ku improving cyangwa kugira izindi skills ya zafasha gukemura ibibazo byari bihari muri icyo gihe nimba umuntu yatangiye arara hanze icyo gihe none akabona nimba kurara hanze bimwe expose kuba yarebwa n'intare iri aho ngaho akavuga ati nkeneye ikintu kindi ndi ntare agakora imiheto n'imyambi byose yangiza agashaka uburyo noneho nimba afite iyo miheto ni gutuma avuga ati winter yaza ntuzi ntahe ikintu ubukonje batangira gukora ibintu by'ibyenda bikozwe mu mpu batangira kubaka utuzu duto duto kuko twaza nyakatsi ibyo byose ni ukuvuga ati hari ukuntu skills umuntu agenda z'improving bitewe n'ibibazo yari kugira abikemure muri icyo gihe none abantu bakemuye ibyo bibazo kugira ngo noneho izo skills zitazatakara bakeneye uburyo bwo guhererekanya izo skills cyangwa ubumenyi bagiye bakaringa muri ibyo bihe byose ni yo mpamvu urebye nko muri story y'u Rwanda niyo mpamvu usanga muri kiriya gihe cyane cyane usanga hari uburyo bwo gukanya ubumenyi nko kuvuga ati hari nk'ibintu bagiye bakora iyo nk'icyo twita poem nk'ubu ngubu mu buvanganzo bakoraga ya nabasangaga harimo ibintu by'ubumenyi bahererekanyaga harimo nk'amazina y'abami ibikorwa abami bakoze n'ibyo byose usanga bikagenda muri izo poeme cyangwa ubwo buvanganzo ugasanga hano hari ikintu cyo kwicwa uvuga ati ugasanga nk'umwana w'umuhungu se amwigisha guhiga n'ibindi byose umwana w'umukobwa na nyina nawe hari ibyo amwigisha nk'umwana w'umukobwa usanga ubwo ngubwo buryo bwo guhererekanya ubumenyi buhari ariko icyo ngicyo cyari ikibazo cy'uko cyari bwari ubumenyi buri limite ku kantu kuri famiye imwe gusa kandi usanga buri famiye ifite ubumenyi irusha iyindi niyo mpamvu hakenewe yuko ubwo bumenyi buhuriza hamwe bukajya mu kintu kimwe noneho abantu benshi bashobora kubenefita nk'ubwo bumenyi buva ahantu hatandukanye niyo mpamvu batangiye gukora ibintu bisa nk'amashuri gusa amashuri ntabwo yatangira ngo bigisha ngo za mate n'ibindi batangiye bigisha amashuri y'ibintu by'imyuga nk'ibyo ngibyo yahatangiye nuza nka industrial revolution muri England ntabwo hari amashuri yigisha imibare cyangwa ibindi bintu nk'ibyo ngibyo ntabwo hari amashuri yo kwiga imyuga nko kudoda utuntu two kugira ati turi mekanike utuntu nk'utwo ubundi hari amashuri agendeye ku bintu icyo gihe sosiyete y'icyo gihe yari ikeneye ni nk'amashuri yari ahari si kumva ukuntu ibintu byari by'improving education yagiye improvinga noneho bigera hano education igera kuri large scale noneho izana n'amaskills ari more complicated kuvuga igihe wasanga abasantisi batandukanye n'abafilozofazi bazana ubundi bumenyi nka ba Newton avumbura ibintu ba Einstein avumbura ama theories of relativity hagiye hazina ibi complicated ku buryo byabe ngo uko bakora noneho system of education yindi nayo iri more advanced ariyo turi kubona ubungubu n'uwo turimo ubungubu gusa wumva aho byavuye hose kugeza ubungubu niba ati ibyo byose byagiye bishingiye ku bintu bibiri ikintu cya mbere cyari kuvuga ati uburyo bwerekanya ubumenyi uva muri generasiyo nkuru ujya muri generasiyo ntoya ikintu cya kabiri bakeneye kugira ngo ubumenyi bagira ngo bagire ubumenyi bushyashya bufasha gusovinga ibibazo bihari kandi nanone ikindi kugira ngo ubumenyi bakorenze butazataka ibyo ni bitatu icyo kintu education yari igamije mbere na mbere ijya kubaho impamvu ubu ngubu twagiye duta perspective on that three things mbese twatakaje nk'icyitegerezo ibyo ni bitatu ntabwo tugitekereza ko ibyo ngibyo impamvu wasanze abazungu tuzaniye education muri afurika igihe badukoronije batuzaniye education muri afurika si byo nk'uburyo bwiza bwo kudukoroniza kuko yashobora gushyira mindset yabo kugira dukoronize neza kubona ariko ako bo ku giti cyabo bari advanced kuko bafite iki cyitegereza ku bintu bitatu bazi impamvu biga ariko bazana abashi muri afurika mu buryo bwo kudukoroniza bihinduka culture kumva ni ibintu bibiri umuntu wiga azi impamvu yiga azi n'icyo ashaka n'icyo ateganya muri uko kwiga n'umuntu wiga kuko ari umuco abantu ntabwo bagira resita zitandukanye resita zimwe ntabwo ushoboka niyo mpamvu ushobora no gusanga ntabwo afurika ushobora kuhacivinga ibintu bingana nk'ibyo wazungu ushobora kuhacivinga ariko igihe umuntu ahindura perspective akava muri culture cyangwa kumva ko education ari umuco ahubwo akajya perspective ko ibyo bintu bitatu mvuze mu kanya icyo gihe ni bwo usanga noneho yadivensinga
cyangwa icyo ari cyo Aziya yakoze. Like ubwo ugiye muri Asia and the Middle East, bashobora kuvuga nka India cyane cyane, kuko nawe muri Middle East. Rebye India na Asia ikintu bakoze, bumvishe ko education atari umuco. Wumva ko umuntu agomba kwiga kubera impamvu ashaka kwiga n'ikintu ashaka kugeraho. Impamvu ubona ubu like Asia mu gihe gito gishoboka cyane. Le uburyo advancing ubu guhingahinga za Amerika za Europe kandi zo nabona muzi kirekire cyane ba developed. Ya iva ugarutse ku kantu keza cyane kanaganisha kuri topic ubwo tuvuga ku byanye na academic career no kugira ngo umuntu aboneremo yuko kwiga ntabwo ari umuco. Kwiga just ni system ya improving. No kwiga kucyo ushobora guhindura yaba wowe na societe ukene. Uyu muco nuwigamo bikarangira umuco ubundi niyo tuvuze no kuba mu kintu just lal bibira aho ngaho kubera ko bimeze gutya na gutya ariko ntabwo ariyo education dukene. So iba uyu munsi rero muri inside business nagira ngo tugaruka ku kintu cyitwa career. Career ndetse tuvuge cyane kuri service ya muri IVORY business group yitwa career guidance. Buri muntu wese yakaba yagira kariyeri ariko ubundi mbere yuko dukomeza nagira ngo tubwire abantu ku ruhande rwawe wumva kariyeri, what is a career, kugira ngo buri muntu wese yumve ubundi nimba afite kariyeri kariyeri ni iki. Hari igihe umuntu avuga ngo ni kariyeri, ubundi kariyeri ni iki? Kuko cyanditse ko icyo kibazo ko ikintu kibazo abantu bakwiye kubanza kwibaza no kwisubiza mbere ko batangira no kwiga. Even mbere ko n'umuntu atangira kwiga muri primary murakumba kubanza kubaza icyo kibazo no kubanza kugisubiza. Umwana w'umupima cyo kutakibaza cyangwa kisubiza gusa umubyeyi agomba kubyoza kana kisubiza icyo kibazo. Ntabwo ati mpamvu ikintu cya mbere iyo umuntu atara shifting mindset yiwe ngo ave kuri education y'umuco ajya kuri education iri result oriented, cyo gihe ntabwo ashobora gutekereza kuri career. Education as a result oriented. It is result oriented. Yeah. Tekereza gutyo nako ushobora gutekereza kuri career. Impamvu utekereza kuri career, impamvu uzasanga abantu nka navuga ko nka 50% ku ijana y'abantu bose bari kwiga ubu ngubu. Ngamvuge mu Rwanda ko ari honde. 50% ku ijana y'abantu bari kwiga ubu ngubu. N'icana no kamumaza ati se ati sexuality cyangwa ibyo bintu wiga kubera icyo byiga. Ati ba napfuye kuza kubyiga nyine. Niba ati nyine naje kwiga to. Naje kwiga. No kubaza se ko kuyo tujya kwiga nk'ibintu ukunda. Mbese kumva we yaje upfa kwiga yena tavuga ati undi nize ibintu ntakundaga muri 50%. Bisa bwa ko ibintu bize nabyo bakunda. Nibyo kwiga ntabwo abikunda. Gifite mayi bivuga ko ari umuco nyine ko avuga ati murongo kubera rize. Akumva yo ko ajya gupfa kwiga nyine. Kibonetse fokuwa afite degree, fokuwa afite diploma ikana ko yize tu. Akavuga ati okay reka ngende kwiga. Gusa abantu akibageza yuko bakabaza yuko learning na education bitandukanye. Avuga ati kuba nka ubundi muravuga ko nka education ya yabwo education ni nk'uburyo bwo gukipinga track ya cyangwa gukipinga track on culture. Avuga ati iyo umuntu atagiye muri education akuntu the keeping a track of culture nyine akuntu culture ihari se ya itamujyamo neza. Ariko rero umuntu wagiye mu ishuri hari uburyo akuntu bakitinga kimwe tu rero hano babahuriyeho uburyo baba basa uburyo bagenda uburyo bavuga ubona baba basa tu ikintu gitera ibyo rero ni yo culture. So education cyambe cy'ingenzi cyane no keeping a track on culture ku bantu. Ariko learning icyo twita ubundi like education is result oriented. Kuko iyo uvuze learning uvuga ati nsomye kino kintu ndagisobanukiwe ndacyumvise ndasobanukiwe kubyumva nyuma kugisobanukirwa nawe ndashaka uburyo nyaplika. Icyo gihe that is learning. Igihe uri kubyaplika nibwo bikubyara umusaruro. Nyako ntago mu kino gihe bajya kwiga atekereza ati ibintu nibyo byapika nzagira uyu musaruro. Akavuga ati nyine mfite kwiga mbona diplome tu. Kumva ni akarusho ni umuco turi kuvuga. Kubyumva. Abo ngiye mvuga ko hari umuntu uri kuganira. Avuga ko ubundi ushatse kumeranya ngo kumixing. Iyo umuntu kumixinga nka career hamwe na passion usanga ibintu bidakunda kujyana cyane. Nubwo usanga kino gihe hari umuntu uri passionate gusa w'umukene. Urabibona ugasanga undi muntu utari passionate gusa afite amafaranga ameze neza. Ikintu cya mbere maze ni amafaranga.
to make money. It is to make money. Yeah. Yeah. Career kamaro kayo na mafaranga. Na mafaranga. Niko kamaro ka career ubundi na mafaranga. Yeah, all right. Ugarutse ku kintu cyiza cyane, career na mafaranga. Uyu munsi abantu benshi navuga ngo ku mubare w'abantu benshi bari ku kintu kinyanye na academic career. Nimvuga academic career nta muntu nimba waranarangije kwiga ariko nabana bawe urashaka ko bajya kwiga. Urashaka yuko baba ba doctor, urashaka ko baba ba engineer, urashaka ko baba ba abantu bagiye batandukanye. That is academic career. So iyo turebye rero academic career just nka orientation nziza y'ubuzima umuntu abahereje undi, nkuko turi hano muri inside business of the career is for to make money. Ariko dusigaye dufite ikibazo cy'uko hari abantu bafite kariyeri bakomplishinze muri academic izi academic industries zagiye zibafasha, ariko right now they are not making money. Is their career light or long? Ikintu cyose kiri tricky ukuntu ikintu cyose kiri tricky cyane, ariko sinavuga ko ikibazo sibyo cy'uko umuntu afite kariyeri ariko n'amafaranga afite ikibazo ari kariyeri yiyo ikibazo ntabwo ari kariyeri, kuko even hari ukuntu abantu dukunda kugeneraliza ubuzima twumva ko ubuzima ari nka key and lock, twumva ko nk'ubuzima ari nk'iki se kumva ko ubuzima ari nka one size fits all, ariko ubuzima ntabwo tukumva ko bushendariza. Nk'ubwo urugero ushobora kumbwira ati ese kuko ugiye kwiga ibintu bya environment si byo ngo bizakumarira iki se, wowe si byo mba ntacyo byakumariye ku ruhande hari undi muntu byagize icyo bimumarira, cyangwa ushobora kubwira umwana wawe ati ese kwiga ubukanishi se bizakumarira iki se, wenda hari uwo wabonye ntacyo byamumariye gusa nanjye rero nabonye undi icyo byamumariye, ntabwo ubuzima ari general. Niba umwarimu ujya muri kariyeri ni iki kikumarira cyangwa ubura amafaranga, yavuze ko n'abandi bantu bari kuyabona, ariko ikibazo kiri kuri wowe ntabwo kiri kuri kariyeri. Ikibazo kiri ku muntu ntabwo kiri kuri kariyeri. So iki kintu kijyanye na career guidance. Career guidance tubona wenda nko muri IVORY. Kubera iki career guidance mwashyize muri serivisi mushobora kuzajya mutanga? Okay, undi mpamvu twafashe nka career guidance kandi tushyira muri serivisi zo dutanga, impamvu ya mbere twabonye ni uko twagiye muri market dusanga ari cyose cya education gihari, dusanga ari ukuntu abantu bakiri inyuma ahubwo nko muri mindset y'abantu bakiri inyuma. Nkoze nk'urugero nk'ubu ngubu ni abantu bake bashobora kumva akamaro, sibyo? Amuntu icyo ashobora kumva akamaro ko ufata nka tekinoloji runaka, sibyo? Nubwo yaguhenda ugashyira nko muri business yawe, ariko nyuma yawe iza kurya amafaranga arenze ayo wayiguze iyo tekinoloji. Mu Rwanda n'abantu bake bumva icyo kintu, sibyo? Ariko ngo ni uko example ntanze, impamvu twabonye ko hari ikibazo cya education muri market ya mu Rwanda. Nubwo ntabwo abantu bumva yuko education, sibyo? Education isanzwe ari business, ntabwo abantu babyumva. Umuntu yumva yuko aramara kwiga akajya gushaka akazi, gusa ntabwo azi yuko akazi arajya gushaka as an employee ari business nayo aba ari gukora iyo muntu runaka. That's even a business. Ko business mwaga mu make niki bisa kuvuga ati mfite ikintu ushaka, sibyo? Ndakigweza unyishyure. That is business. So nimba mfite ikintu nize mu ishuri nkaza ukampemba ibihumbi ijana ku kwezi, ndi muri business. Ko ndi kugwereza ubumenyi bwanjye mfite no ukanyishyura amafaranga y'ubumenyi mfite. That is business umuntu aba arimo. Niyo mpamvu niba umuntu ashaka gutekereza in terms of career agomba gutekereza in terms of business. Navuga ati niga n'ubumenyi nzabuselinga gute, nzabumarketinga gute, nzi marketinga gute, nzi selinga gute. Icyo gihe nibwo uzasanga noneho abantu nta muntu ugita aka kazi. Niba umuntu ataka akazi, ataka akazi kubera yuko atekereza yuko, sibyo? Aragenda sibyo, batanze itangazo ry'akazi akagenda agakora ikizamini cy'akazi. Nyamara ku kizamini cy'akazi hari umwanya umwe uriho abantu 5,000 bahitamo umuntu umwe, agategereza ko abantu 5,000 afite probability yo kuzamo, ntabwo uzazamo. Okay, iva hari raporo yagiye isohoka ya UN, wenda abantu nabo babyumvireho, yagaragaje yuko kimwe cya kabiri cy'abatuye isi bose ari abashomeri, unemployed.
wenda iyo tuvuze gutyo wenda hari imibare n'umushize twaze tuyirebaho usangaho mu murabo urubyiruko rurimo mu mubare uri hejuru icyo ngicyo kandi wanareba no mu bandi barimo harimo benshi bari educated cyane nko muri Afrika nubwo bitari educated cyane kuri ya standard ariko ugereranyije n'iterambere dufite na biri ni range so icyo ubwo nashaka kureba wese ni tuza gushyira career guidance hari umuntu warangije ishuri warivuyemo wasohotse uri out of academic wenda afite na A0 cyangwa na A1 or A2 ese career guidance ishobora kumufasha yeah of course umuntu yamufasha cyane yamufasha se kujya gushaka indi career cyangwa yamufasha kubera yuko nasanze career hari igihe umuntu afite career washaka kujyamo ariko se hari igihe ushobora gufata umuntu ukamushyira muri kariyeri runaka okay ukayimushyiramo ukayimusetingamo icyo kibazo nakigusubiza byoroshye ikintu gikenewe ntabwo kujya muri kariyeri nshyashya kuko nkweze nk'urugero ndabizi ko mu Rwanda navuga ko 99% ku ijana abantu barimo usanga buri muntu afite nk'idini abarizwamo cyangwa religion abarizwamo tugiye tanga ingero ebyiri urugero rwa mbere natanga ni urugero kuri Christians urugero rwa kabiri kuri Muslims kuko abantu benshi bafaranga those two categories urugero rwa mbere ngiye gutanga igihe Jesus yari mu bukwe bw'ikana anuza iki gihe mu bukwe bw'ikana diva yarashize maze gushira babwira Jesus ati nagira ikintu abafasha nyine nicyo icyo gihe Jesus yababwiye ati muza nibyo mufite bringo icyo gihe bazana amazi yahindura divayi ukumva ikintu yafashe ikisanzwe gihari akimproving cyangwa acyapgrading upgrading so and nijya kuri Muslims iyo ujya kwiga amateka ya Islam usanga the Prophet Muhammad intumwa y'Imana Muhammad avuga yuko kugira ngo like Islam itaratangira ijya no gutangira ahantu ishingiye kuko Muhammad yari yicana umunsi y'igiti no agira revelation agira revelation muri vision ya message Imana yamuhaye cyangwa marayika w'Imana amereza certain message muri vision muri revelation iyo nasi kugetinga iyo revelation nibwo noneho yatangiye iki yatangiye Islam icyo gihe Islam yatangiriye nibwo yatangiye kugenda abwira abantu n'iki byose about the revelation abantu baramwumva Islam iratangira gutya ariko ariko icyo gihe kuri umuntu wose bari bahari n'aho hantu hose sikavuga ko Muhammad ari we muntu wa mbere kurusha abandi bose wari qualified ahubwo ikintu kinavuga ko Imana ikintu yakoze ni iki ngiki Imana yafashe umuntu usanzwe uhari sibyo yaramwapudetinga cyangwa yaramwapugrading iramuhindura kuko yari ahari igihe kenewe ntabwo kuvuga dufate ngo dushye mu bintu bishyashya ahubwo ati mu bintu urimo ni gute uragetinga better just you need to upgrade the what you are in ni gute urapugrade mu byo usanzwe urimo ukabigira better bari amafaranga mbere kubona Mose yari amafaranga nibaze yo kuvana kuri zero kugeza ku 10,000 mbere kubona mu 10 ni gute turakuvana ku 10,000 tukageza ku 100,000 ariko mu byo usanzwe urimo ntabwo ukeneye kujya muri bishyashya mu byo usanzwe urimo so ahangaha nicyo wenda nashaka ko tuza kutuganiraho nicyo niwo murongo turiho nkuko twatangiye tubivuga ikintu kijyanye na kariyeri abantu ntago bacyumvaho kimwe ariko buri muntu wese ubusanga avuga ngo ndashaka kujya muri kariyeri yanjye ariko still ugasanga ntagaragira bya bindi kariyeri isaba kugira ngo ibe iri upgrade kuvuga nganira n'umuntu umuntu wese iyo abuze akazi wagira kariyeri ye ibirangiye kariyeri ishingiye ku kazi aka kanya icyo navuga isa nkaho irimo kurangira haraza ahubwo kariyeri ivuga ngo ndaza gufata bino mfite uko twaze tubivuga ndaza gufata bino mfite mbikoremo product cyangwa mbikoremo service mbijyane ku isoko nimara kubigeza ku isoko ndaba nabanje kwiga kuri industry ndi
iyo turi muri career guiding icyo tuba turimo tuvuga ni uburyo umuntu ya shifting from this phase to another. Kuko career guidance umuntu ashaka kujya mu cyashya birumvikana, ariko ushaka kuva ushaka kujya gukomeza yayinda afite nayo birumvikana. Ahubwo icyo akeneye kumva niza mbaraga bisaba kugira ngo ubashe kwa upgrading from zero up to one. That's also a upgrade. Hari umuntu avuga from zero just zero to money, kubera ko kariyeri niyo gukorera amafaranga. Today nimbirimo gukorera from at zero state of money, you need to upgrade from zero up to money. From zero man up to money, thousand all those. Urwo rugendo ruba rusaba yuko umuntu yicara agakora study, kavuga ngo se ubundi iyi kariyeri nshaka kujyamo it's a kind of industry. Ubu ngubu bikwiye guhinduka bikumvikana neza. Kariyeri iba uruganda, ni uruganda utarimo wenyine, it's a kind of industries. Ufitemo abantu bo kwigiraho, ufitemo abakubanjirijemo, urugendo banyuzemo narwo rujya rwigaragaza ku rundi ruhande. So icyo hano nshaka njye kuvuga, business nijye yonyine izakemura bino bibazo. Ubumenyi ufite, experience ufite, nitekereza in terms of business, nibwo uzabasha kubona yuko the career is open. You need to unlock and you need to think in possibilities for creating opportunities in your career. Yeah. Think in possibilities. Nimba ubona yuko muri skills ufite, muri experience ufite, muri talent, muri passion ufite, zitavamo service, that is not yours. You need to find yours. Ariko noneho wareba skills zose zihari, still the service zirimo. It is better to look at him kurebamo imbere. Iyi kariyeri yanjye ndimo, whether ashobora kuba ari kariyeri yagiye mayikunze cyangwa atayikunze, ariko akeneye kuyikuramo amafaranga, whatever it takes, the money you need it there on your table. You need to feed your family. You need to pay the school fees for your kid. You need to pay a insurance. All those bills you need to. So the things here, career, it's for business. If it is for business, you need to understand your career as your industry. Uramutse ufite uruganda utari gukorera amafaranga, wakenera iki kugira ngo ukorere amafaranga? You need to sit down and plan for your career, as you need to sit down and plan for your industries to make money. Uruganda iyo rwicaye rurimo gutunganya imashini ni ukugira ngo ruzakuremo product ruyigeze hanze. Very simple. Understand it? N'umuntu wese wumva ya kariyeri, twebwe icyo twafasha umuntu ni ukugira ngo kariyeri ye atabonaga as money oriented, nawe akeneye kuyibona as money oriented. Whatever it is, ntabwo ushobora guhagarika icyo ubuzima bwawe bukeneye. Ntabwo wahagarika kurya, ntabwo wahagarika kwifuza, ntabwo wahagarika kubaho. Igituma bwa buzima bushobora kuba supported at from zero level to attain levels, it is to make your career into your business. Whatever academy career, whatever talent career, whatever passion career, whatever experience career, turn into your business. Undi koko nuvuze aho ngaho nashobora gushimangira aho
Simbuka neza igitabo birimo gusa ngombe ko shokore hagati Ecclesiast cyangwa Proverbs simbuka neza kuko harabavuga ati aravuga ngo iyo gutangira avuga ati ngo there was a wise man yeah there was a poor wise man yeah ego hari muri verse ya mbere no muri verse kurikiyeho ubyumva no ratavuga ati the poor man kubyumva so like hamete avuga ati there was a poor wise man akaita avuga ati the poor man yeah. So to mean that ntago shoka yuko umuntu ni wazi shoka kuba poor ntago shoka so avuga ati nimba umuntu ari poor yeah hari ikibazo muri muri wisdom uvuga kafite uko ntago wisdom shoka tuba poor wisdom ntago yatuma yeah ngo mpamvu wisdom tugiye no muri history bwabyo yeah dusanga umwami Solomon cyangwa even David muri Israel yeah umwami Solomon ikintu yasabye Imana ko Imana imuheza ubwenge ujye muri Israel wasanga umwami Solomon ni umwami wa mbere mu Israel ugeze ubu ufite ubwenge kurusha abandi bose bivuga ko afite ubwenge kurusha abandi bose usanga ari nawe mwami wari umukire cyane byumva ibyo bisobanuye iki ubwenge butanga icyo ubwenge butanga amafaranga ntabwo ushobora kugira ubwenge ngo ntugire amafaranga ariko ikibazo nimba ari umuvuga ko afite ubwenge ntakaba nta mafaranga ari kubona ukaba ubona nta n'inzira yo kubona amafaranga ari kugendamo icyo gihe tuvuga ko ari icyo mu bwenge avuga ko afite kuko ntabwo ushobora kuba ufite ubwenge ngo ubure amafaranga kuko even the Bible ivuga yuko impano yawe uzakwicaza imbere y'abami kandi ntabwo umuntu yicara ari imbere y'umwami ngo agende uko yaje yikora amaboko ntabwo bishoboka yumva so ubwenge buguhereza amafaranga the same thing uvuga ati muri kariyeri yawe ngo nta mafaranga uri kwibonamo ndetse hari ikibazo mu bwenge bwawe ufite cyangwa ubwenge ukeka ko ufite kandi nimba ufite ubwenge muri kariyeri yawe ubwenge buzaguhereza amafaranga mpamvu nkubwira ko ubu ngubu ari ikibazo kibabaje cyane usanga yuko ikintu ngiye n'umunsi kukibona hano hanze undi muntu ubishidikanya cyangwa utabyemera azakora nk'urugendo shuri arebe hano hanze ajye ahantu hatandukanye ajye mu business atandukanye uwo muntu azatungukira azaba shocked no kubona yuko harimo abantu benshi making a lot of money nta shuri bakandagiyemo byumva abandi bavuga ati ngo akandagiye muri iryo shuri they making no money iki twese ikibazo kiri hehe none abantu babiri n'uganira nabo kagana nabo uzasanga wa wundi utakandagiye mu ishuri afite ubwenge kurusha uwakandagiye mu ishuri so iki ngiki ivuze iki uzasanga wagiye mu ishuri afite knowledge and the culture wowe usanga nta bwenge afite so ubwenge buvuze iki ubwenge ni wisdom and icyo nita wisdom ngewe nyita mu nka knowledge iri applied knowledge you know wisdom so as long as udafite applied knowledge nta wisdom ufite nutagira wisdom nta mafaranga uzabona numva usanga ari abantu bafite ama degrees ariko bakene usanga umuntu udafite degree nimwe afite amafaranga ariko sitasimbuka akubaza ati ikibazo kiri hehe hano hantu ikibazo kiri hehe impamvu abantu bakwiye kujya gutekereza mu byo biga mu ishuri n'uburyo yigamo wati se ufite ubwenge cyangwa ufite knowledge kuko nugira knowledge nta function yo guhereza ariko nugira wisdom ubwenge nibwo usabwa amafaranga so the people need to be wise in their career they need to be wise kuko bakinafata knowledge bafite and bakayaplika bakabasha kuri bwo kuyaplika kuko nshakwereka nk'ikintu kimwe Einstein formula yakoze agenda kuri formula umuta pranks yari yakoze mbere kubona so Einstein twemera ko umuntu like umuntu ufungutse umutwe ariko IQ yiwe rwose warabivuga ngo akafunze umutwe sibyo ariko ikintu nema kuri Einstein ko Einstein yari umugabo uzi kwaplika ibintu azi uzi gukora application ya knowledge afite and yema gukora application ya knowledge afite nicyo gihe usanga baravuga ati ngo z'ubwenge cyangwa afite ubwenge kwetse ko Einstein wambwira ni gute yatekereje yuko afata akantu Planck's yakoze byumva akabyazamo indi formula iyo formula iri gukoreshwa ubu ngubu ikoreshwa ngo mukarikatinga ibintu byo muri space byumva gusa igenda ku kantu kamwe gusa yakoresha uzakantu Planck's yakoze ngako so uvuga ati iyo ufite ubushobozi bwo kwaplika knowledge ufite nicyo gihe uzagira ubwenge nugira ubwenge nicyo uzagira amafaranga so here muri career guidance
ikintu byibura umuntu yabonamo ubushobozi bwo kwaplika knowledge ufite shobora kuba abenshi bazi yuko ari work oriented kuba umuntu yaza akaguhayaringa ukajya muri business ye ugakora nibwo urabo waplitse ubwenge ufite knowledge ufite ariko iriya format nibyo twahoze tuvuga iriya format ni format utanagiye kirekire ni na format umuntu yakugeneye ejo yagukuramo yeah. ariko mu byukuri by'ubuzima busabwa bwo ntago buri buhite bubivanaho buraza gukomeza so ni byiza yuko dutekereza ku applica knowledge dufite in the form of business kandi buri ya business hari jambo nkunda cyane service and serving harahantu bihurira business start with a serving yeah. being a servant being a servant it requires to know those people you want to serve what they need yeah. So you understand? Because I can go swim. Now I want to like we're missing on that point. Missing on the point. I say, serving. Business irasaba utangire ureba to those people who you want to serve, what they need. And then after looking what they need, you come to sit and see in your industry, in those your career. Niki wakuramo kugira ngo basaving the law of attraction irakora yeah. whatever you serve people also they will serve you it is not complete to pay you it's to serve you yeah. if you serve them a product also they will serve you a money Yeah. And even akana kanu keza uvuze ko abantu benshi nayo ntago bakumbariza ukana ako gusa kanashimangira anga hari jya byishwa abigishwa bagize zo baje tse ni ndi mukuru muri twebwe yasabwira twifuza kuba mukuru muri mwese ni igira umugaragu wa igira umugaragu akana nze ko bakumva yeah it's all it's a business term isha kuba umuntu ukomeye mu bantu yeah you serve people So nibyo bitandukanye muri kariyeri ukeneye kumenya icyo abantu bakeneye hanyuma ukaza ukareba muri kariyeri ya hari igihe abantu baba baricaye ukaba wicaye ufite bwa bumenyi ya knowledge utekereje ko hari umuntu uzicara agafata telefone akaguhamagara akakubwira ngo iva nkeneye ibi ni ariko ukeneye kugenda ukamenya ngo kanaka akeneye ibi n'ibi ese nabasha kubimuha kandi ubwire bugende umubwira ngo nje kukugurishaho ibi n'ibi byo ndi wavugaga byo kuri marketing ahubwo njyewe mfite iki gitabo I know ko iki gitabo cyagufasha uyu munsi Bible it's a kind of business Bible iragurishwa today I'm surprised to these people bari muri career ya comedian barayifashe bible twebwe tugenda tukiga in church bo barimo barayikora mu comedy hariyo umuntu ashobora kwibaza ngo bari abantu ntago bazajya mwijuru still they are giving people they are serving people barimo baravuga ubutumwa in their theologies it's a kind of comedian preaching tunuzi zirahari ariko ikintu cy'ambere nuko bazi ko abantu bakeneye just bari bakeneye kuba bishi umukristo ntiyatinya kureba iriya komedi kubera yuko nubwo ijambo ry'Imana ntabwo ari iryo kuriza abantu gusa no kubasetsa it's a easy thing so abantu bakeneye kubanza kumenya ngo the people's there umuntu umwe niwe twa turimo tuganira aratubwira ngo ndamubaza ese iyo ukora ibyo ukora uba utekereza kuri nde ngo njye mba ntekereza ibyo nshaka kugeraho nta nubwo uba utekereza aba urimo gukorera ibyo ngibyo urimo gukora still ntabwo ushobora gutekereza
inzozi zawe wenda ngugeze kuri miliyoni 500 z'amafaranga z'amadolari kubera iki abakabaye bayaguha you don't care about them ntago witaye kubyubaha nimba kuko ibyo ngibyubaha it is useful for them ahubwo wowe witaye kubyo baguha that's why today nibyo wavugaga we umuntu akicara akavuga toke mfite gukora iki kintu kandi nabonye ko abantu bagikene nabonye ko abantu bakunda ibibi nabonye ko abantu bakunda ibini uwagenda nkabi bashakira nkabibegereza nabonye ko abantu bakene uwagenda nkabi bashaka nkabibegereza that's what the people they need and that is the relationship between the service and the serving would also in the product there is a service of serving kubera yuko what we call a business we exchange but what we exchange theoretically ethics ntabwo twe exchanginga money and the product kwa kigituma nza kugurira if bishobora kuba hari igituma ari uko umva service nziza how you care about me so you need to care about people about a community about a society and then the way you serve them is the way they will serve you the way you care about environment the way you care about a community is the way the community is going to care about you it's I think that is only the career guidance yeah ikindi kandi abantu kumva rete kuvuga muri business terms cyane yabo tuvuga business uza tuvuga nuza tuvuga career niyo turi kuvugaho yes kuko ni hagira umuntu ufata umwanya we akabazi nk'umuntu umaze mu kazi giye kirekire ya cyangwa uri an employee ya mu giye kirekire agende yicane nawe aganire nawe imvu buryo atekereza yumva ikintu cyatumye guma mu kazi giye kirekire mbese aganire nawe yumve the journey umuntu yanyuzamo kuva igihe yatangiye mu kazi kugeza aho ageze ubu ngubu uzumva yuko hari a certain system of thinking ya umuntu agenderamo no system agenderamo ya iyo amaze kuyumva cyo giye tiba nka autopilot byumva kurya ubona umuntu ava mu kazi ajya mu kazi ava mu kazi ajya mu kazi tukaza ati iyo umuntu akaze kose ava mu bimeze bite ava mu kamwe ajya mu kandi ava mu kamwe ajya mu kandi ntago ajya burakaza ese iyo umuntu twitwa kabuze ntako nashaka ko niko nesa akajya bikugenda bite so usanga like a system of thinking ya umuntu abagombora kugenderamo ya nimushaka kujya mu bona akazi neza a system ugomba gucrafting muri yo imitekerereze ya n'istemo yo uyigendeye mu noneho niyo ihindura bwa ya knowledge ufite cyangwa ubumenyi ufite kawe uhindura mu bwenge maze kugira ubwenge n'icyo gihe kujya mu kazi noneho kuko umuntu ntazi beshye ko asho kujya mu kazi wakajya mu message umutundi kwa wakavuye kuko like nge mfite testimony yo umuntu nzi yagiye mu kazi ahembwa kwezi kwa mbere kwa kabiri ntabwo yagukoze kandi afite contract byumva rero umuntu ntibeshye ko afite contract ari nka guarantee yuko azama mu kazi giye kirekire no. Ni umuntu wakajya mushuka kavamo yumva kuko ikintu abantu kiri ngo bakene results ntabwo bakene degrees as long as ufite results ya undafite degrees ufite results azabona akazi imbere ufite degree already kandi ibyo ni ihame ryo muri business ntabwo ari ihame ryo mu ishuri mwagiye kwiga wicare ku ntebe y'ishuri ku bipitse ngo ari kwica niyo ni ihame ryo muri business aho tuvuga ati ewo tugati career is a business ya cyangwa career is the same as entrepreneurship ya uko mahamya akora muri business no mahamya akora muri career ya so umuntu akeneye crafting your system imitekerereze ariko ngo ya system imitekerereze crafting anaga zagira ku Peter kuko umuntu uzabaza kugeza n'abantu bakomeye bose yo thinking ntago yibonye biciye mu ishuri ntago ari ahantu bayiboneye ahubwo bayibonye bageze mu zongo hanze and you can to borrow your system uko abanga bakomeye usanga bamaze imyaka nk'icumi kwa ngo bashe kuyigira system ya kuba bashe kuyumva none twe kugira ngo tuborohereze no kugera kuri iyo system none twe dufatanye nabo bantu bayigezemo ngo no bayoroheze kuri uje kujoininga nuza career guidance yo muri IVORY business group ya none ubone mu gihe gito iyo system wowe yeah ukeneye system imitekerereze ariko ngo uyibone na zetu mufasha yeah thank you so much Chimira Iva Shimo Parfait
kubwa iki kiganiro tugiranye ntekereza yuko hari ikintu ubashije kwigiramo hari ikintu ubashije kwigiramo so nta nubwo ukeneye kwisuzugura kuri kariyeri yawe ahubwo turi hano kugira ngo to make you proud of your career nta nubwo ukeneye kuyivamo kubera yuko you have invested much of time you have invested much of money you have invested much of love for it. So that's why you need to know how can I monetize it. So you need to care about it. So ndashimira rero buri umwe wese ugomba gukurikirana ndetse n'ikindi kibazo ufite kuri career wazatubaza muri comment ukatubaza tukagusubiza umunsi ku munsi nicyo tuba dushaka kugira ngo dufashe abantu. IVORY Business Group turahari kugira ngo tubafashe ikiganiro cyari inside business njyewe na Rihori Steven ndetse Ivan Parfait Chimo. Ciao ciao tuzasubira ubutaha.